Mbega umunsi! Inzozi zibaye impamo. Ayo ni amagambo y'ibyishimo y'Umurundikazi Iradukunda Grace Divine, wamaye mu kazi ko kuvanga umuziki nka DJ Ira, nyuma y'uko ku cyumweru asabye Perezida Paul Kagame ubwenegihugu bw'u Rwanda, nawe akamusubiza ngo: "Mu biteganywa ndabikwemereye, ahasigaye ubikurikiranye." Ubusabe bwa DJ Ira ni igisubizo cya Perezida Kagame, n'igisubizo cya Perezida Kagame ni bimwe mu bihe by'ingenzi byagarutsweho mu ikoraniro ryabereye muri BK Arena ku cyumweru. DJ Ira ahawe umwanya yavuze ko yagiriwe umugisha udasanzwe mu Rwanda, aho ajya akora mu bitaramo bikomeye birimo na Perezida Kagame. Ati: Kariya kaziki ujya ubyina, nanjye ndi mu bajya bakubyinisha." DJ Ira yasabye Kagame ko amuha ubwenegihugu, ati: "Nanjye mwitwa umwana w'Umunyarwandakazi." Nawe amusubiza ko mu biteganywa abimwemereye. Itegeko ngenga ryo muri 2021 rigenga ubwenegihugu nyarwanda ryemerera ubwenegihugu nyarwanda bw'inkomoko uwabyawe nibura n'umwe mu babyeyi w'Umunyarwanda utarahawe ubwenegihugu nyarwanda, ahubwo yarabuhererekanyije mu buryo bw'igisekuru gituruka mu Rwanda. Ubundi bwenegihugu ni ubwenegihugu nyarwanda butangwa. Ubu itegeko riteganya impamvu zishingirwaho mu kubusaba no kubutanga, zirimo kuhavukira mu Rwanda ku babyeyi bombi b'abanyamahanga, gushakana n'Umunyarwanda, ubumenyi cyangwa impano byihariye, ishoramari cyangwa ibikorwa binini kandi birambye, icyubahiro ku bumwimukira, inyungu z'igihugu, kutagira ubwenegihugu n'izindi. Nyuma yo kwemererwa na Perezida Kagame, DJ Ira ashobora guhabwa ubwenegihugu n'ababishinzwe hashingiwe ku ngingo zirimo iy'icyubahiro. U Rwanda ni igihugu cyemerera ubwenegihugu burenze bumwe, bityo abanyamahanga bashobora gusaba no guhabwa ubwenegihugu nyarwanda bitabaye ngombwa ko batakaza ubw'inkomoko yabo. Ingingo ya 24 y'itegeko ngenga rigenga ubwenegihugu nyarwanda ivuga ko ububasha bwo gutanga ubwenegihugu nyarwanda bufitwe n'Inama y'Abaminisitiri. Iyi ngingo ariko yongeraho iti: "Icyakora ububasha bwo gutanga ubwenegihugu nyarwanda butangwa hashingiwe ku cyubahiro bufitwe na Perezida wa Repubulika." Ubwenegihugu Perezida Kagame yemereye DJ Ira, agasaba ababishinzwe kubikurikirana, bushobora gushingira ku bivugwa n'iyo ngingo ya 24. Ubwo bwenegihugu butangwa hashingiwe ku cyubahiro. Itegeko ngenga rivuga ko umuntu ubuhabwa hashingiwe kuri kimwe muri ibi: guha agaciro imyitwarire y'umwihariko y'umuntu, guha agaciro ibikorwa by'indashyikirwa by'umwihariko by'umuntu, cyangwa indi mpamvu yagenwe. Ku bwenegihugu DJ Ira yasabye, mu kubumuha ababishinzwe bashobora gushingira kuri kimwe muri ibyo. Ubwenegihugu nyarwanda butangwa bushobora kwamburwa kubera imwe mu ngingo enye ziteganywa n'ingingo ya 30 ya ririya tegeko ngenga. Izo zirimo: iyo ubuhawe yabubonye akoresheje amakuru atariyo, cyangwa se iyo uwabuhaye yabusabye agambiriye kugambanira u Rwanda, iyo imyitwarire y'uwabuhawe ihungabanya umutekano w'igihugu cyangwa ibangamiye izindi nyungu z'igihugu, cyangwa se iyo uwabuhawe kubera gushyingirwa inyuma ababishinzwe bakamenya ko iryo shyingirwa ryabaye hagamijwe kubona ubwenegihugu nyarwanda. Gusa iyo ngingo ivuga ko uwahawe ubwenegihugu nyarwanda atabwamburwa mu gihe bishobora gutuma asigara nta bundi bwenegihugu afite. Ingingo ya 31 ivuga ko uwambuwe ubu bwenegihugu butangwa adashobora kongera kubusubirana, keretse uwambuwe bwa bwenegihugu butangwa hashingiwe ku cyubahiro we ashobora kubusubirana. Itegeko kandi rivuga ko ububasha bwo kwambura bwa bwenegihugu butangwa hashingiwe ku cyubahiro bufitwe na Perezida wa Repubulika. Ku makuru yagiye atangariza ibinyamakuru bye bya hano mu Rwanda mbere, Iradukunda yavuze ko yavukiye Gitega mu Burundi mu mwaka w'1997, ko yaje mu Rwanda mu mwaka w'2015 gusura abo mu muryango we. Yinjiye mu kazi ko kuvanga imiziki abishishikarijwe na nyirarume DJ Bisoso. Yaje asanga mu Rwanda uyu ni umwe mu ba DJ bazwi cyane mu Rwanda kandi babimazemo imyaka myinshi. DJ Ira yagiye aboneka mu bitaramo bitandukanye bikomeye mu Rwanda no kuri televiziyo y'igihugu muri ako kazi. Mu gusaba ubwenegihugu ku cyumweru, yabwiye Perezida Kagame ko ashima ukuntu abana b'Abanyarwanda duhabwa amahirwe nk'undi mwana wese w'Umunyarwanda. Yavuga Abanyarwandakazi. Mu butumwa yatangaje kuri Instagram nyuma yo kubwemererwa, DJ Ira yashimiye Kagame n'Abanyarwanda muri rusange ko bamwakiriye neza, bigatuma yisanga akunda u Rwanda, igihugu avuga ko cyuzuye amahoro n'umutekano. Nitwa Jay Nize TV, nkwibutsa gukora subscribe.